muraho tiba mnaho amakuru yanyu mwese abavandimwe muraho mwiriwe mwaramutse bamwe bari kubyuka mwese hari hose muri ndabashuhuje cyane rete tutangire ndizera ko benshi munzi ariko nitwa Chance abo Mungu kubatari bamenya ndabizi timu iri gukura cyane kandi ibyo ndabyishimiye cyane n'igihe bandi kuri no training tukaba turi kuganira mbabyishimiye cyane so buno igihe mumbona meze gutya mbanezerewe niko ntaba nshaka gusimbuka mve mu ntebe cyane ariko niko mba numva meze cyambere ikindi navuga ko nishimiye ko team iri gutera imbere, team iri gukura, abantu benshi amatimu yabo ari gukura, bamwe bageze ku ma levels 3, ma levels 4, so ibyo ni byiza cyane. Ikindi niko ama product yacu kubona hamwe hano ama shampoo, ama lotion, amavuta, so kubona ama product yacu menshi ari gushimisha abantu benshi, ari kubagirira akamaro, so ni byiza. Iyo nashaka tuganireho amino training ni kufata no business serious, kwita kuri no business yacu, what I'm saying, cyangwa muzi continue kuvuga no kwita kuri no business yacu, no kuba serious, navuga serious, kubavuga ngo ntago bazi Icyongereza mubaze abavandimwe cyangwa bagenzi banyu, aba friends banyu, cyangwa kuba babyeyi bafite abana bakuru mubaze bana serious niki bagusobanurire ko bimenye kubera tukeneye kuba serious muri business yacu, ni business inini, industry turimo, no ma business yinjiza amabiliyoni 200 buri mwaka, so abantu benshi amafaranga menshi kandi abantu bayashaka bari kuza kuyafata, so ni byiza cyane. Ariko cyambere cyo tuba tukeneye no kwibuka igituma twanatangiye no business, ni iki cyatumye tushaka kuba muri team. Twese tuvuga tufite inzozi, izo nzozi zawe uzibutsa buri munsi kugira wibuke ko ari uzo ukukorera. Eba inzozi zawe ari kugira zaba za izo zose urukwiyibutsa buri munsi, tukeneye kuba tukora n'ibintu. Kubera ikintu cya mbere bitangira ku bitekerezo, icyambere ibintu byose bitangira ku bitekerezo, so igihe tutangiye turi kuvuga ngo ino business yanjye uno munsi cyangwa kino cyumweru, uno munsi ngiye kuba serious, nubake connecting, mhuza abantu na Chance na Nesu na Jackson na Divine wari wose, ngo mbahuze, noneho kugira bamenye bya business yacu bagira kuri team, cyangwa ngiye kwereka abakiriya ama product ufite kugira bangurireho, cyangwa ngiye kupostinga ibintu bituma gera kuri business bituma business yanjye itera imbere, so cyambere tukeneye kuba serious, so tukeneye kuba serious, ariko nyine ko tumivuze buri munsi ni kwibwira nigiye gituma inzozi zanje nizi, ukibwira ko mu mwanya ungana iki nshaka kuba nageza kwizo nzozi zanje, none ukabyibwira buri munsi, none ko tugenda ubibwira utangira kubyemera, kubera kagutya igihe hagiye igihe utekereje kinzozi zawe ubutekereza ko ziri kure, maybe byafata igihe kuzigeraho, bamwe batanizera ko bageraho, n'igihe uzatangira kwibyurira ko wazigezeho. Cyambere n'igihe uzatangira kwibyura ko wazigezeho, hagiye bwa mbere uzumva ndi kwibesha, ariko hamaze igihe ubwenge bwawe butangira kumenya cyangwa kwizera ko wageraho. Uzi ibintu tuvuga nibyo biza biba mu buzima bwacu, cyangwa kuntu tubona ubuzima bwacu tukabuvuga. Uzi muri Bibiliya muri Matayo na 7, buretse ndebe basomera, kubera
ibintu ushaka inzozi ushaka kugeraho you know ya byose ushaka wabivuga bikaba wizeye you know mwino let's nshake okay munyihanganire tago nagiye mu ishuri mu Rwanda so tago nize kwiga Kinyarwanda ariko ndakora kuntu nshoboye kugira mbasomere Matayo 7:7 ngo musabe muzahabwe mushakishe muzaroka mushakishe muzaronka mukomange muzakingurwa kuko uzasaba wese ahabwa ushakisha akaronka ukomanze akakingurwa mbese ninde muntu muri mwe uw'Imana umwana we wasaba umugati akamuhereza ibuye cyangwa se umusabye ifi akamuhereza inzoka niba rero mwembi n'ububi bwanyu mwese guha abana banyu ibintu byiza so uri mwijuru azarushaho ate guha ibyiza abamusabye so ndabizi nshaka kuyisoma kugira mumenye ho ituruka namwe mwagena mukiyisomera ariko ni verse ntekerezaho cyane kubera ikintu cyacyo cyose dusabye Imana nta kintu kiri kinini cyane kuho atagiduha natwe bamwe ho turi mu buzima bwacu buno ni ibintu twasengeye kera tutangira tutizera ko Imana izatugezaho cyangwa tutizera ko Imana izatubigezaho ariko ntago training ariyo kubwiriza ariko niyo kubigisha cyambere kumenya cyo ushaka cya kabiri ugisabye cya gatatu ukifata nk'umuntu wakigezeho ukizera ko wakigezeho kubera nyine bo wizera ntago bifata nk'umuntu utagifite cyangwa tagufata nk'umuntu utazageraho wamkwiza inzozi zawe cyangwa ku ibyo bintu ushaka so tukeneye kwizera kandi tukafata business yacu serious cyane tukayitaho cyane buri munsi nta munsi ukeneye kurenga utashize iminota 30 muri business yawe kubera iba ugenda ku kazi amasaha 8 9 10 uri gukorera abandi uba wabona uwo mwanya wabona amanota 30 yo kwikorera nawe ukavuga buretse focusing chire mitege mwino business kubera nzi ko izangeza kunjura zanjye cyangwa izangeza izangeza hazaba ari heza kubwo amafaranga hazaba akomeza kuza tayavunikiye cyangwa tacyari kuyakorera so mwikunde namwe muvuge dangije kukorera abandi ndaza mfata iminota ingahe cyangwa isaha imwe nanje kore byo nkeneye gukora kugira business yanjye etera imbere kugira team yanjye etera imbere kugira abantu bo muri team yanjye batera imbere kugira mbafashe kugira so I think so murabyumva cyo navuga ibintu tukeneye gukora iba turi serious ya business ikintu cya mbere tukeneye gukora ni kwibuka kugura ama product buri kwezi kugira business yawe ikomeze ibe active uzi igihe cyose tutangiye abantu bose batangira bari executive ariko kugira ukomeze ube executive ni ngombwa buri kwezi ube uri ku ma point volume 100 ibi utari ku 100 kugira ukomeze ube executive kugeza abantu bose ni ngombwa actually ama point ukeneye kubaho na ama point 90 ariko igihe uguze by'ama point 100 kenshi nibyo biba amafaranga makeya kurusha abyi 90 so nicyo gituma tuvuga ko volume 100 ariko nubundi so buri kwezi kuntu system fit meze tufite programme yitwa I think benshi murabizi tufite system yitwa autoship
ownership ni ukuvuga nyine ko wishura business yawe biri automatic koko bamwe bishura amabire makaba muri account babazi ko uno munsi ayo mafaranga ya bire arava muri account. So byiza bya ownership bituma cyambere uhora ufite ama product yo kwerekana kandi ntabwo ari kuvuga uhora gura package weho iyo ownership uyigira ama product ushaka. Ama product yose dufite ntabwo wabura ama product yo kugura kandi ama product menshi yuguze urayakoresha karangira ukagura n'ayandi. So ikiza cya ino ownership yacu ownership yacu yo bandi batafite nuko igihe ushira account yawe kuri ownership ukwezi kwa mbere ibyo uguze bakugarurira amafaranga yawe percentage 10 ku byuguze. So tuvuze muri kuno kwezi uguze by'amadolari 100 bakugarurira amadolari 10, uguze by'amadolari 50 bakugarurira amadolari 5. So n'ukwezi kwa n'ukwezi kwa kabiri ukurikiyeho uri ku iyo program ya ownership utavuyeho bakakugarurira percentage 10 ku mafaranga watanze uri kwigura ayo ma product. So umaze amezi 3 uri kuri ownership bakuzamura kuri percentage 15 cyangwa 15. So noneho umaze ayo mezi 3 uyarangije yose abari percentage 10 yo amafaranga akugarukiraho. Noneho ugeje ku mezi 6 ucyari kuri ownership bagatangira kukugarukirira amafaranga percentage 15. So tuvuze uguze by'amadolari 100 bagusubiza amadolari 15. None ayo mafaranga abari yawe yo kuzagura yani ma product cyangwa yo gukoresha nyine kenshi zaba uri kuri account yawe, so wayakoresha kugura ayandi ma product. So ageze ku madolari yayo yose ukashaka kuyakoresha urayakoresha. So amezi 6 uri kuri ownership bakugarurira percentage 15 yo kwijana. Noneho umaze amezi 9 bakakugarurira percentage 20. So uguze by'amadolari 100 bakugarurira amadolari 20. Igihe cyose uspendinze amadolari 100 bakakugarurira 20. So ukabura ibintu wagura amadolari 100 ukaba nikaho bari kubigura amadolari 80. So ni byiza. Noneho ugeze ku ameza 12 cyangwa umwaka bikaba percentage 25 ari percentage 25 kwijana bari kukugarurira mu byuguze. So noneho maze amezi 13 cyangwa umwaka n'ukwezi kumwe bikaba percentage 30. So noneho iyo percentage 30 igihe cyose uguze ikintu kuri ownership muri business yawe bakakupunguriza iyo percentage 30 igihe cyose. So nicyo kiza cya business. Kandi ikindi uzi igihe abantu batangiye kubivuga batangira ari be executive, none ko abantu bari gutangira muri team urahembwa iyo jumpstart bonus, iyo bonus y'abantu bari kuza muri team. Ariko iyo volume ya buri kwezi iva ku bantu bo muri team yawe bari kugura ama product buri kwezi, bari ku iyo ownership n'abakiriya nabo bamwe bari ku iyo ownership bari kugura buri kwezi kugira ama product abagereho. So abavandimwe ndigushaka kubibutsa mukomeze kuba ku ino ownership kubera iba mugura buri kwezi cyangwa iba musubira hepfo ya executive mukakena kugura executive tena cyangwa mukakena kubaka kuirenga tena, bituma amafaranga gutambukaho cyangwa bituma navuga amafaranga kubera uzi business yayo yose haba hari amafaranga ukeneye gutanga buri kwezi. Iba ufite saro ukeneye kwishura amatara, ukeneye kwishura amazi, ukeneye kwishura iki, so twebwe gusa tukeneye kwiguriraho ama product dukugura business yacu ikomeze ibe active. So icyo ni cyambere navuga kikenewe ku bantu bari serious ku ino business
mu making sure cyangwa mu bishire mu gahunda ko ugira business yawe ibe ownership, utore ama product ushaka, ama product ukunda gukoresha, kandi ama product nukuyakoresha. Bamwe bagira ama product bakavuga ino product anubwo nanayikoresha, cyangwa ikintu gukoresha ama product yose, kandi mukagura ama product kugira mumenye no kuntu mwayasobanurira abandi bakiriya cyangwa abandi bo muri team. Ikindi kingenzi navuga cy'abantu bari serious, namsaya ko abantu bashaka gutera imbere, bashaka kugira ku inzozi zabo, ni kuba turi kuri training, ubona ha abantu ba missing a training, tugira training buri kwa kane saa moya, tukagira na training no kuwa mbere. So kwa mbere yo ntabwo ari training, ariko navuga ni training kubera nubwo tuba turi kusobanura bya business, nayo ni training kubera uba uwumva kuntu turi kubisobanura kugira nawe umenye kuntu uzaba uyisobanura wenyine, no kwigisha abandi bo muri team yawe kuntu nabo basobanura. So ariko ta ku missing a training, igihe iba ugiye ku kazi kawe, noneho bakakubwira ugende kuri training, tugende kuri training, hakagira umwanya wo gukora, ntabwo wamenya byo gukora. So na ino business niko imeze, igihe umusinze training, tugire kuri training umunsi umwe, ukamisinga training umunsi wundi, noneho uwo munsi wumva ufite intege cyangwa ushaka kubaka business, ntabwo umenya byo gukora. Ariko ku bantu bamwe bataza basiba kuri training, ndabiza abatasiba ndababona, abatasiba nubundi abatasiba kuri training ubona nibo bahora bashushe bishimye, kubera ubona igihe abantu bari hamwe na team, ubona bafite imbaraga, bishimye, birashushe, bari gushiramo intege, bari kugira intege nyinshi. Ariko igihe bagiye hanze ya team cyangwa bamaze igihe batari hafi ya team, ubona batangira gukonja, cyangwa kuntu mwambutsa akunda kuvuga batangira gusinzira. Ariko igihe bari hamwe na team, tanubwo ari ngombwa mvuge ngo bari hamwe nanjye cyangwa na NSU cyangwa nande, nubwo yaba ari abantu batangiye muri team ari bashasha, ariko babiri cyangwa batatu bari hamwe kandi bari kugira ibitekerezo bya team, bituma na bagira intege nyinshi, bagira bwishimwe byinshi, kandi abantu bari turi kubyira bya team bakabyitumvamo cyangwa bakatubibonamo, noneho nabo bakabyishimira. So ubona ndabiza turi benshi, so tago twahora tuhura buri munsi, ariko igihe uje kwino training kuba bari kuri Zoom, so umuntu wari wose hari hose uri, ntago ari ngombwa ugenda handi cyangwa ntago ari ngombwa uze hano, ariko buri cyumweru tu missing training, kubera igihe uje kwiyo training uhora ushushe, ni kumuriro nyine, igihe mucometse ku muriro umva ushushe, igihe ucumukuye ugakonje. So icyo ni ikingenzi kuba ku ma training. Noneho ikindi navuga ni kuza igihe tufite inama ya business, eba hari igihe cyose tugize inama tuze, niko hari uruguta amafaranga yawe. Iba hari ikintu kimwe nababwira, tagiye inama tugira mutazaho. Ndabiza abantu baba bafite ibintu byinshi, ngo bamwe baba batumiyehe, bamwe babagiye, ariko ibyo bindi tugendamo tugeza ku nzozi zacu. Hagiye tukeneye kureka ibintu bimwe akanya gakeya kugira twishire imbere, twifashe abafamiye bacu kugira twese tuzamukane. So igihe uvuze ngo tufite inama ya business, nicyo kikeneye kuba nicyo kingenzi cya mbere kurusha ibindi byose. So ndabizi haba hari ibintu byinshi bitandukanye, ariko umuntu wari wose
ushobora kuza kuri event ni kuza kubera kuri event niho ubona abantu baramenyana bagahura bakishima bikashuha n'igihe bavuye kuri event igihe cyose ubonye tugira event niho tugira abantu benshi baba muri team n'abantu benshi bija muri team cyane kubera ubona niho abantu baba bari excited bishimye bigatuma bigira no ku bandi bantu bakaba bashaka kuba muri team yacu muri team up now. So tiyagire ibari hari bamwe bari kumva no video basibye kuri ku nama twagize timuzongere gusiba tena kandi you know mwino business igihe tuvuze by'inama hari amategeko abiri gusa. Itegeko ya mbere tusiba inama tagire namusiba. Itegeko ya kabiri tuze mu nama wenyine. Igihe tuba tugira zino nama ni kugira tutumire abantu bacu baze barebe kuntu tumeze, barebe team, barebe abari kwinjiza, abari gutera imbere. Buriya bamwe niho baba bari gutangira. So hari igihe bazanye inshuti zabo bakabona bano basore bari kwinjiza amafaranga, bano bamama bari kwinjiza amafaranga, bano bazehe bari kwinjiza amafaranga, bano bakobwa, bano bahungu, bariya bano banyafrika, bano banyamerika, bano bazungu, bano ba age bari kwinjiza. None bakabibona kuri event nabo bumva nabo babishobora. So cyambere tusibe event, cya kabiri navuga tuze wenyine. Igihe cyose uje kuri event uze kukeneye kuzana umuntu nubwo yaba umuntu ariko tuze wenyine. So nicyo navuga cy'ingenzi. Cyambere ni ukuba ufite iyo ownership. Ibo utazi gukora ownership yawe gira umpamagare cyangwa unyandikire cyangwa unyoze voice, bari kuri message, bari kuri WhatsApp, bari kuri Facebook, Snapchat, Instagram, byabe byose mumpamagare mumbwire ndabafasha. Ndakora ni video ariko ni video irahari. So wari wose ukene ufasha ambwire ndamufasha. Ikindi inama zose na training zose tugize ni ngombwa tube turiyo kandi turi presenta kandi twiteguye kwiga kandi twiteguye gufata byo turi kwiga tukabikoresha. So igituma ndukuvuga tukeneye kuba serious muri business, kwa business yacu gukura cyane, very serious, you know. Buno itangazo navuga cyangwa ibintu byiza biri gutubaho. Umugore wa mbere ku isi mwino business yitwa Jenna Zwego. Mwamureba kuri Google, kuri YouTube, hariho hose, kuri Facebook, kuri Instagram. Ni umugore wa mbere ku isi mwino business, yinjiza hejuru ya miliyoni buri kwezi. Bamwe ntago bazabagira no kuri miliyoni mu buzima bwabo, bamwe cyangwa miliyoni mu myaka ingahe, mu myaka 10, mu myaka 5 cyangwa no mu mwaka, ariko we miliyoni buri kwezi. So Jenna twatangiye kumenyana, you know, kubera numwe hejuru yo muri company. So atangira kutwigisha. So buno ashaka gudufasha team yacu yose kugira twese tuzamuke, tugire nubwo twagira umuntu umwe gusa ugeze kuri miliyoni ube baye mu millionaire. So nicyo gituma ndi kuvuga tukeneye kuba serious muri business, mwino business, kubera tutari serious tago yakorana hamwe natwe. So abantu bazagirayo na abantu bari serious gusa, you know. Twebwe tukomeza kugenda up now, ikomeza kuzamuka, ukoze utakoze ikomeza kugenda. Nanje koze takoze mvuze ndabiretse, now ikomeza kugenda, ikomeza kuzamuka ikanansi, you know, takoze sinzi. So kiza turi gupanga kuzakora training imwe koyo kuri Zoom hamwe na Jenna Zwego. So tuzabamenyesha itariki cyangwa amasaha y'icyo gihe, ariko amasaha n'uwo munsi cyacyo cyose mufite cyo gukora, muhite mufata uwo mwanya, mumenye ko ari uwo mwanya wo kumenyana cyangwa wo kumitinga n'uno mugore Jenna Zwego. Taniki ku bantu bari serious kugira ku nzu zabo, tanikindi wambwira kiruticyo. Uno mugore abantu benshi bari ku isi bari kumusaba ubufashe,
noneho yaje gufata twebwe ntacyo twamuhaye ntacyo gusa n'ubushake bwe n'uburukundo bwe. So navuze n'umumama no kuvuga umugore n'umumama w'abana 4 nawe amaze igihe muri business kunavuze niwe mugore wa mbere kwisi atari muri Amerika gusa atari muri mu bice kwisi hose muri business yacu kandi muzi ku business ikomeye. So ino opportunity abantu tago bazabayigira. So ku bantu barasinzira bikabatambuka. So Jenna's Wego kunavuze namwe mwese muzamukunda nubwo ari umukire cyane n'umuntu umuntu uri simple ntagakunda kibintu byo kwerekana cyane n'umuntu ukunda ubuzima ukunda kugira ubuzima busanzwe ariko n'umuntu ufite ubwenge cyane. So tuzababyera igihe tuzagira iyo nama hamwe nawe noneho abantu team up now kuntu nabivuze cyambere ku bantu bari serious mugire iyo authorship kugira buri kwezi tube ukeneye kugura iyo package tene y'amadolari magana ngahe ube ugura ama product ushaka gusa kandi bakugarura amafaranga kandi tagire igihe umusinga training cyangwa usibe mu nama za up now. So murakoze cyane Imana ibongera